Ni ikirangi. Noneho nta amazi ahari kandi no muri robine yabuze. Ubu se noneho ubu ngiye kujya kuvoma. Noneho ubu se ukuntu numva se nta n'imbaraga nifite ku mwana we, ariko ndajyayo. Noneho sanze n'amazi ahari, yakwica umunyarwandakazi. Noneho se namukira, dore ko amahane ye ari umunsi. Hope, Hope, si umukobwa ko atanyumva ra? Hope! Karame. Bayo ngutume. Ese wari urimo ugikubura aya masaha? Oya, nabanje no gukoropa. Okay, genda hariya ku kabati urebe ya mafaranga, ufate agafuka, ugende ugure ibirayi, ugure ibiro 3. Ngo hari umuntu uri buze kudusura mu kanya. Utebuke. Nzana ibirayi byonyine? Uzane ibirayi, ibindi harya ntibihari? Niki kindi kibura? Amavuta nayo ni make yahari. Okay, ufate nagura litiro y'amavuta cyangwa ugure litiro 5, nta kibazo. Kandi ntutinde ngo ujye muri ka gakungu k'abakobwa b'i Kigali. Ntabwo ninda. Umenye. Ndabanguka. Sawa. Byagana he, mabuja? Ngiye Kabuga. Ndaguca 5. Ese ko ari menshi, wahise ukanwa 1000? Oya, makeya ni 5, hariya ni kure. Ntariwe, reka tugende. Nataka aya mafaranga nyaguze se? Sakasaka neza urebe aho waba wayasize. Wataka ko ndi kubona make. Akira. Amafaranga se niyo twavuganye? Ko twavuganye 5? Mota mbonye 2. Sister, ntabwo twavuganye 2, twavuganye 5. Mpereza amafaranga yuzuye, ko kumpereza 2. Amafaranga yawe 2, twumvikanye 5, ureke kumpereza 2. Ntubu ntabwo ariyo twumvikanye. Mota yandi mafaranga afite rwose. Akira, mpereza amafaranga yuzuye. Nataka yo nari mfite gusa, wambabarira. Oya, mpereza amafaranga yuzuye. Ese moto sinshashe mu ishakoshi yo umbona nta mafaranga ari? Ibyo ntabwo bindeba, mpereza amafaranga twumvikanye. Sister, nyishyura amafaranga yanjye twumvikanye 5, reka kuzana ibintu by'umunyamutwe. Moto yandi mafaranga afite yakoresha. Nyishyura amafaranga ufite. Gusa bino ni ibiki wagendanye? Reka urasa nyine ndebe no kunzanaho ibintu by'umunyamutwe. Ibi ni ibiki ufitemo hano? Ese moto sinasa? Oya, mpereza amafaranga yuzuye. Bakuremo hano telefone. Bakuramo, kuramo, mpereza. Sister, mpereza iyi telefone. Moto Yewe. wambabarira. Mpereza, mpereza. Moto mbabarira. Mpereza telefone, kuramo n'ishakoshi. Nishyura amafaranga yanjye yuzuye. Niba wanze haraza ubuyobozi. Ese moto turwasa. Mpereza, mpereza. Moto rwose turwasa ntabwo. Mpereza igikoti. Banza reka manze mbike kino 2 umpaye, ibindi turabivuganaho nyuma. Moto ya telefone si wayitwara? Ah, na telefone ndayitwara. Se kuntu kino gitelefone kirakora? Ntabwo byaba. Dore umpaye n'igitelefone cyapfa. Moto iyo telefone irakora. Moto mbabarira. Oya, genda, genda. Moto Genda, genda. mbabarira, nawe ngiyo nayitwara. Oya, genda, genda. Moto wangiriye impuhwe koko. Moto Oya, ikoti ndaritwara. Moto ngiriye impuhwe basi mfite. Wowe genda umpereze Moto amafaranga ntwaye yuzuye. telefone ntwaye na moto we rwose. Gabanya aho ubujura, gabanya. Moto we Kigali. rwose. Nyishyura amafaranga yuzuye. Moto. Egera ndekura. Moto mbabarira. Moto mbabariye koko. Moto mbabarira. Mota, ni iki gitumye uri guhangana n'umugenzi? Rwose uyu mumotari yantwaye telefone, yantwara ikote kubera 300. Motari, amafaranga 300 agatuma utwara telefone uyu mukobwa? Akira nkwishyure. Akira nkwishyure ureke guserera. Yampereze musubize ibyiwe. Musubize nta telefone zamura gira vuba dore amafaranga 300. Amusubize ibyiwe. Gira vuba. Akira telefone yawe. Akira n'ikoti rye rimwe. Nicyo cyatumaga mupfa ubusa. Amafaranga 300 niyo yaranyamba. Koko koko. Uragiye bana. Kandi urakoze cyane kumpa amafaranga yaranyamba. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Ahubwo se wambaye nimero ya telefone yawe? Yego na MTN. Ashyiraho inshyira. Urakoze. Ugire umunsi mwiza. Boss, bite byawe? Nonese Gukomera. Yego. Ntabwo cyaramye. Hari dokima zo ku kazi ngo ziri muri karaseri y'umuhondo hariya mu cyuma imbere y'igitanda. Yego. N'agatelefone gato k'umukara n'15,000 ngo biri imbere y'igitanda. Ubundi biri kandi mu nyubako mu minota 10 ndumugezeho. Ndashaka kubitanga raporo ku kazi. Ope. Ope. Yarame tonto. Hari ibintu umugore wanjye yasize mu cyumba. Ndagira ngo n'umushoferi bikubwira ugende ubimurebere. Ntabwo cyaramye. 15,000 biri imbere y'igitanda. Biri imbere he? Y'igitanda. Antumye dokima zo ku kazi ziri muri karaseri y'umuhondo. Antumye n'agatelefone gato k'umukara. Kanze njye kubikurebera. Byose biri hamwe. Kandi ngo mugire vuba njya iminota 10 dore hasigaye itatu yonyine. Ndaje ntabwo nenda kanze mbikurebera. Cyangwa boss, mbwira nigendere muze ku madeni iminota yawe yarangiye. Tegereza abantu babikurebere. Oya iminota y'amadeni yarangiye kandi ni raporo agomba gutanga ku kazi kandi igihe nguri kirengane bamuhana. Tegereza uriya mukobwa aze. Mubwira agiye vuba cyane igendere. Mwaza kumuha mwishyirire. Anko ko mbonye telefone yonyine bamubaze niba neza ibyo mwababwiraga byose abikeneye kuko igihe hari ni telefone cyonyine. Byose birakenewe. Ni telefone. Ni telefone 15,000 na dokima ziri muri telefone. Nta kindi kintu na kimwe. Simburana namwe. Mugabanye induru aho ngaho. Boss mungirire vuba cyangwa mbwira igendere. Mugabanye induru aho ngaho reka nze njye kubyirebera. Boss gira vuba nigendere. Anko nta kindi kintu kiriyo ni telefone yonyine. Reka tubirebe, reka tubirebe. Boss gira vuba nigendere dufuna bigeze. Shofe ko tuyibuze tubonye telefone yonyine. Ariko boss n'ibyo nabisanga mabuje koko. Ko nawe umuzi. Ngereka muhamagare kwanza. Reka muhamagare igiye mbwire ko mwabibuze. Oya muhamagare. Oya. Oya rwose. Oya wimuhamagara reka mbigere telefone. Umaye telefone. Ihangane iminota 2. Umwana arimo arabishaka rwose biraba bikugezeho. Ariko boss kwihangana uvuga ni gute? Kwihangana uvuga ni gute? Urabizi uriya mabuje. Iyo ibintu hamwe ibintu nkatinda gatoya n'iminota yampaye irangiye. Ntabwo twumvikana. Urajya ngo banyukane. Ihangane ni iminota 2 yonyine. Ngereka nkubwire. Nge ndigendeye ntabwo ibyo umwana bitegeza mpi telefone nigendere. Ibyo nakazi kawe niba rero. Ngiye ibyo muzabisobanura ngende. Haba umugore wanjye, haba kino gikoze. Icyo gifunze mu mutwe rwose. Genda. Wangegeraho. Kagende fasha umwana tubishake. Kuruka mu gihe bataraza. Nzi ko yahageze nje niruka nka. Imana yo mu ijuru ingiriye neza. Mu muhanda hazamo ambutiyaje nyinshi agatinda. Uzi umushiha we. Yesu we, iyo aje mpita ndwara umutwe nkimubona gusa kuko mba nzi ko nta bindi ni ugukubitwa ni ugutukwa ni ugukoreshwa nk'ikimashini nta bindi. Ubu nyine yadahari. Nanjye ndi kwidegembya nabaye nk'abandi bantu. Yewe waragatoye. Ngiye yarambwiye ngo umunsi nakerewe. Gusa nzamureka. Kuko ibika ndi hanze. Mbega amaguru nyaga hanze. Sha nyine nimbe nta nukuza ukamutwara nta bintu byinshi uba hari Yesu ibintu yagukorera. Sha n'umutwe wubika mu isafuriya ukagira ngo ubaye ifiriti bari gukaranga. Yashatse kubimbwira ngo ninjye ndara ngo hanyuma ngo tujye tuzinduka ngo ntabwo byo gutega n'amatike musaba n'amatike n'iki. Nabwira no. Wamenye ubwenge. Sinshobora ngiye kurara mu rugo rw'umuntu. Wamenye ubwenge urabe. Ampe make ntege ntahe ngaruke mu gitondo nzindutse kuzinduka ndabibashije. Wenda kureba ko wanyuma ibiryo nyuma n'amazi yo gukaraba kuri mama naza kandi uri no kumwe n'umushoferi. Urande yewe mwana ni nka nyina. Tugende mbiguhe. Aha taneza mama noneho yanjugunya muri we. Noneho rurimo abantu bahaye. Reba bivangavanze. Louise! Bahumaranye. Louise! Mwana wanjye ari he koko? Louis! Uriya mwana wa nagukumbuye ndananiwe. Sekunde utameze neza shushu. Umeze ute sheri? Umeze ute? Byagenze bite se ko mbona utishimye? Bakwimye ibiryo? Ariko ibi ni ibiki? Ariko narumiwe koko. Hopo ntabwo yakugaburiye? Hoya, namusanze ku muhanda ampaye ikigori gusa. Mwana we, ni ikigori gusa yaguhaye koko? Ariko umuntu w'uyu mukobwa nzamugire ni? Hopo! Hopo! Karame! Karamizwa busa. Vayo hano. Naje. Hopo. Karame. Urareba uyu mwana wanjye? Uribuka neza ukuntu waje hano umwana wanjye ameze? None urabona ukuntu hasigaye umutwe wonyine, urareba ukuntu yananutse. Uyu mwana aheruka kurya ryari muri urugo? Nta mugabo ariko na kare yari. Ntabwo wangaburiye. Ni wari. Uyu mwana aheruka kurya muri uru rugo ryari? Hopo. Yariye na kare. Ntabwo wampaye ibiryo. Mu kanya ntabwo umaze kurya ukarya n'ikigori. Nasi si wari wariye n'ibiryo. Umva reka nkubwire. Mu bigaragara byo byonyine nuko ameze birabiranga. Amezi 8 umaze muri uru rugo urareba ukuntu umwana wanjye amaze kuba. Urareba ko asigaye ntabwo namwima ibiryo nabimuhaye nabyo. Umva reka nkubwire. Umva reka nkubwire. Uru rugo mba nahashye urumva? Ntabwo nzi niba uzajya ubyidodobeka wenyine undeba umaze gutukura umwana wanjye akaba amaze kurwara bwaki. Nta soni y'Imana nabimuhaye. Ese urya we ntabwo agaragara? Urya we ntabwo agaragara? Njyewe mbona ari kunanuka ariko byo yari. Umva reka nkubwire. Nta soni umaze gutukura reba ukuntu umaze kubyimbagana. Sha buretse uzambona ngiye guhangana nawe. Cecekerera tashiri.